ko tuzi kurinda uruhu rwacu ukarinda uruhu rwawe buri munsi ukabyuka mu gitondo uri kwireba akagaherira akagaheri agaheri kamwe ku mubiri ukajya guhiga amavuta ugahiga abaganga ukabahiga hejuru y'iki cyondo kizajya rusororo cyangwa inyamirambo kikagenda ntikizongere kugaruka ukundi ariko agakiza kukarinda bikakunanira ndabashohoje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwe nubundi ni wa mwanya wo kugenda duhugurana mu ijambo ry'Imana ndabashimiye rero mwese kandi ndabashohoje mwebwe abakunzi ba Mama Chadlene official abakunzi ba filme ndetse n'ibiganiro n'inyigisho n'impuguro bitandukanye dukomeje kubashimira kandi tuvuga ngo Imana y'amahoro ibaho umugisha tujya tubireba rero mama twandikiye hepfo kuri comment mutugira inama ndetse n'ibitekerezo byinshi kandi namwe mukomeje gukora subscribe Imana nibaho umugisha cyane ndetse n'abatarayikora mukomeze muyikore kandi mukomeze mukoreshe ya kugira ngo tugabane umugisha n'abandi bagende bumva ubu butumwa kuko ijuru ni rinini tuzarije mu twese rero reka tuganire nagiye nifuza kugenda mbahugura ku bintu byinshi kandi bitandukanye ku byo mwibwira n'ibyo mutekereza ariko nkabikora nkoresheje ijambo ry'Imana turebe mu migani ibice byaho birindwi hanyuma turebe umurongo waho wa kabiri ye dusome duhe ku murongo wa mbere mwana wanjye komeza amagambo yanjye kandi amategeko yanjye uyazirike uyizirike komeza amategeko yanjye ukunde ubeho n'ibyigisho byanjye ubirinde nk'imboni y'ijisho ryawe reka duhere wenda kuri kabiri komeza amategeko yanjye ukunde ubeho n'imboni n'ibyigisho byanjye ubirinde nk'imboni y'ijisho ryawe ubyizi ubihambire ku ntoki zawe ubyandike ku nkingi y'umutima wawe amen hanyuma ndashaka kubabwira ngo nukurinda ibyo twahawe kurinda ibyo twahawe imana yacu nihabwe icyubahiro kurinda ibyo twahawe kurinda ibyo twahawe ijambo ryitwa kurinda ni ijambo dusobanukiwe cyane turarizi hari abantu bakora akazi k'uburinzi ariko bakagakora ahantu hatandukanye kandi ahantu bahashyira uburinzi bitewe n'ikihari ahantu hari banke ikomeye harindishwa imbunda ahantu hari ibintu biciriritse baharindisha inkoni ahantu hari nk'imyaka n'ibishyimbo mbona bahashyira baringa hari ahantu h'uburinzi hatandukanye n'ukurinda ibintu runaka by'agaciro kugira ngo hatagira ikintu kibihungabanya cyangwa kugira ngo hatagira ubyiba uburinzi ikintu bita kurinda iri jambo ry'Imana dusomye mwana wanjye urinda ibyigisho byanjye urinda inyigisho zanjye urinda impuguro zanjye ngo ubirinde kurusha ukuntu urinda imboni z'amaso yawe imboni z'amaso yawe kurinda ndashaka tuganiye kuri iri jambo kurinda ibyo twahawe mureke mbabwire Imana yahaye abantu ariko ntibabasha kurinda ndetse n'umugambi Imana yari yarabagambiriyeho ntiwabasha gusohora kuko batarinze reka nkubwire ushobora kuba ufite ibintu by'ubutunzi byiza bikomeye ukabibika ahantu ukabyorosa aho shitingi ngo bitanyagirwa ariko ukirengagiza ko shitingi ishobora kurinda ibintu kwicwa n'izuba cyangwa kwicwa n'imvura ariko shitingi ntabwo ifite amaboko ku buryo yaba yafata umujura wabitwikiriza shitingi rero hanyuma utabasha kubirindisha ikindi kintu kitari shitingi ugashiduka bwa butunzi bwawe bwibye ukaba umukene wari kuba umukire ni ku ijambo ryitwa kurinda
Umuntu wese ufite ikintu cy'agaciro arakirinda. Kandi umuntu arinda ikintu, umuntu ashyira uburinzi ku kintu bitewe n'agaciro gifite. Hari n'ahantu abantu batarinda bakahacungisha ijisho ryonyine bitewe n'uko avuga ati ibi bintu banabyibye ntacyo naba mpumbye. Hari igihe abantu bafura imyenda ukareba imyenda uterekanyiraze hanze nta kiri bube, ariko impamvu bivuga ni imyenda abana baba baranyayemo n'amashuka aba yaracuye n'uburingiti buba bwaracitse, ariko ikuvure rigura ibihumbi ijana, ijana na mirongo itanu. Ijinksi nziza cyangwa twisi ihenze n'imyenda abana bihenze, ntabwo abantu bagira umutima wo kubiranza hanze. Ndavuga nk'abantu badatuye ahantu batuye ahantu hari abantu batuye ahantu hari sekirite ku buryo babiraza hanze, ariko hari ahandi waraza umwenda hanze cyangwa ukawiriza hanze nta burinzi ufite bakawiba. Ibintu rero by'agaciro byose bigomba kurindwa. Uzarebe nta banki n'imwe ushobora kubona itariho imbunda. Kubera iki? Hari amafaranga. Hari ahantu umuntu barindisha imbunda, hari aho barindisha inkoni, hari aho barindisha abaringa, hari aho barindisha abantu hatuncungire, buri kintu kirindwa bitewe n'agaciro gifite. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo urinde ibyo wahawe, urinde impuguro Imana, urinde agakiza yaguhaye, urinde umuhamagaro, kuko ibyo bintu bya Imana yaguhaye ni ibintu biruta ifeza n'izahabu, ni ibintu by'agaciro. Imana ivuga ijambo rikomeye ngo ubirinde kurusha ukuntu urinde imboni z'ijisho ryawe. Nimba hari ikintu kigira intege mu mubiri nkeya nabonye, ni ikintu bita ijisho. None se koko ndeberira ijisho ma hazama akantu kakanyari ijisho gatoya ukarirukananirwa kugenda, hatarukiramo akantu kagasenyi gatoya kangana urwaraka k'imikungugu ukabona unaniwe kureba. Mbese ijisho mu bintu birindwa rirarindwa cyane ku buryo rinangirika vuba. Ariko ngo urinde ibintu Imana yaguhaye kurusha ikindi kintu cyose, ubirinde ngo kuruta kurinda imboni y'ijisho ryawe. Mureke mbabwire, abantu benshi hari abantu bafite ubukene kuko batabashije kurinda iby'Imana yabahaye kandi bari kuba bakire. Imana yiguhaye amafaranga, ikintu ugomba gukora n'ukuyarinda, n'ukurinda, ukarinda muri amafaranga Imana yaguhaye, ukirinda, ukarinda gakiza, ukarinda ko ya mafaranga ari yazagutegeka. Abantu bategekwa n'inote ukabyarawe, inote zikamutegeka kwambara. Yarambaraga kubita ihuku nk'iya mama Charlene, inote yaza, inote ikamubwira itumba ndakubwiye ngo ntago wakambara ibigeraho geza mu mavi. Kurinda bikamunanira. Amafaranga rero aho kugira ngo Imana iguhombe yaguhombya. Hari abantu benshi bananiwe kurinda, bari abakire ndetse ubu baba ari abaherwe, ariko kubwo kutarinda bahinduka abakene n'abasabirizi. Mbibutse ngo ntimukabeshyere Imana, ntabwo Imana ishobora kukuzamura ngo yongere kumanure, ntabwo isezerano ryayo ariko rivuga. Imana irakuzamura ahubwo wowe ukimanura, we ku giti cya bitewe n'ibyo mwakoranye n'ibyo wakoreye aho tutazi. Kintu bita kurinda. Abantu benshi ntago barinze ikintu Imana iguhaye, haba mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri, ugomba kukirinda. Imana nimba iguhaye impano, ukerekwa ibyo abantu baterekwa, ukarota ibyo abantu batarota, ugasengera abapfuye bakazuka, ugasengera abanyabibazo bigakemuka, ugasengera abashomeri bakabona akazi, ugasengera abatwite bakabyara, ikaguha impano, yirinde. Nutayirinda shaho izayikwambura, usigare utarota uterekwa, ujye ugwa mu byobo nk'abandi bose utazi aho uguye kuko utabashije kuyirinda. Nk'ubu dufite abantu bananiwe kurinda impano, Imana irazibanyaga. Noneho kuko tuzi ko ari abahanuzi bakaba barerekwaga, ubu basigaye bareba ibirorirori. Ndakubwira ati Imana irambwiye ngo iyo ndutwite harimo umuhungu kandi urihagiye. Nubona njyewe nk'ubu ufite mu nda hato, ariko iyo ninywereye agashyushyu iyo ninywereye agashyushyu karimo ovaltine chocolate cyangwa n'akandi kantu nkunze ndagenda ndikaza ukabona ndahaze. Hagira umuntu rero mbona ngo ni umugore utwite kandi ntwite ibirayi, iyo ndahari basigaye bareba ibirorirori.
bazakwibeshya bavuge ngo wa musore w'Imana ngukoreye ubukwe kandi ufite umugore ni ibiro riro ribana yarabanyaze kuko batarinze impano zabo bura rero muzi ko Imana itanyaga reka mbabwize ukuri Imana iranyaga reka nkubwire Imana iguhimira imikaye kunyaga Imana iguhakaza utakarindika kunyaga Imana iguha ubugingo utaburindika kunyaga Imana iguha amafaranga utayarindika kunyaga hari abantu yanyaza amafaranga ibanyaga hakazi hibanyaga ibintu byinshi hari n'abantu Imana yanyaza abagore mutazongera no kubacira igero kundi kuko yaramuguhaye ntiwamurinda iguha umugabo umufata nabi izagiba bibambura ibihabandi Nimushaka mwirinde murinde ibintu Imana yabahaye nubona Imana iguhaye note warasengeye kanyarira ugasengera kizabonwa amafaranga uzikwe wabonye wayasengeye uje wirinda kuyakoresha mu ibyaha uje wirinda uyakoreshereze mu Imana uziko hari abasore bitondaga batarayagira ariko bamaze kuyabona patangira kureba mu ntege z'abagore kandi imbere batarahebaga hakumva yuko gutunga umukobwa umwe bitakunda uwo yahamagaza ifaranga wese yakitaba akamenya ububari bw'ikigali nubwo muri iki gihugu mbere yaraza ahantu hari ubuvumo n'ubutayo gusa hari abasore Imana yahaye amafaranga batangira kujya bagura ibinini bikuramo inda z'abakobwa mu mageto yabo ku buryo winjira muri ghetto ku buryo Imana yeje muri ghetto usanga hari intumbi z'impinja wagiye gusambanya mwaka kanini babaye abadogiteri ku mbaraga ejo bundi Imana ikakugira imbwa ifite n'umurizo ikagukenesha ku buryo utambuka ugatuma isazi kuko utabashije kurinda amafaranga Imana yaguhaye ya nacikwa akagira uwateri ndakahita mwohereza amagana ngo yatigende ujye kuyikuramo maze rero mujya mubona abantu ayora mukozi wima nsengera rwose ukumbona nari ifite imodoka nari ifite amamoto nk'atandatu mu muhanda rwose nta na kimwe mfite abatubuzi banjye nabo turirukana inyatsi mu izina rya Yesu inyatsi n'uburaya bwe yakoze Imana imwambura amafaranga yo gukomeza kuyigomera izo nyatsi zanyu Nkamva banyamasengesho bantu musengera abantu gusengera abantu ni byiza ariko umuntu usengye wanje ukamenya makuru ye ibintu byose byabaye inyatsi umuntu azahombya Imana ni muhombya ngo ni inyatsi umuntu azajya guhombya company Imana aramuhaya akazi ni kamwirukana aho igashaka umuzima igashyiraho ngo ni inyatsi naba diamond bitambitse Imana iranyaga reka nkubwire nkubu hari abantu Imana yahaye abagore ibaba hamudasenga ibaba hamutaba mu butayu muri nabanyantegenye ikaguha umugore witonda ikaguha umugore ukuba warangiza ukajya kumupfusha ubusa umugerekaho izo mbesho zose na za kabwera zose kaze mugerekaho ujya kumukoyorora iyo mikasiro niyo myako hejo bundi Imana yagukubita agacapu rero mukaza n'ibintu by'imitwe Imana irakunyaga ugasigarukano ya majisho bose musengera umugore yarantaye yaragutaye azana guta ahubwo nuje wunda gute nuje wunda gute Imana niguha ikintu kakitwaramo nabi Imana yaguhaye ukitwara nabi nta wundi waguha ngo uzarambe n'ibindi byose uzagenda wishakira bizaguca mu myanya y'intoki Imana ikaguha umugabo ariko reka mbabwire pano muri gukora ubukwe Imana ikaguha umugabo abandi barashobewe uziko ngo hari abantu batanga amafaranga kugira ngo bishakira abagabo aho da urumva atari imari Imana ikaguhoma umugabo kandi ikaguha umugabo utagufata nabi ikaguha umugabo ukuba ejo bundi ukigira umudanje umugabo ugukura mu buyaya akagukura muri byakubita ihuku mu bijipo nka bitandatu wagerekeranyaga utazi ko hari uzakwemera wagera yo kigira umudanje Imana irakunyaga kandi umuntu wanyazwe n'Imana ntago muzamuyoberwa nuko mutazi kureba ehe Imana irakunyaga warangiza rero ugahora mu butayu no mu buvumo ngo urashaka Imana igushumbushe guhundi mugabo ngo ni gushumbushe guhundi mugore ntawe izongera kuguha uzagenda ujye kuraruza nkuko abandi bararuza hazaze mubane neza cyangwa mubane nabi Imana ni guha ukabona ikunyaze nta ninyinya nta kindi kintu uzabona nta nindi kubabwira ngo niturinde
noneho ndashaka kubabwira gakiza twahawe reka ngire ko gakiza niho ngiye no gusoreza kurinda gakiza twahawe ugomba kurinda gakiza kuruta kurinda imboni z'ijisho ryawe kuko aka gakiza Imana yaguhaye ntago yakakudodeyeho ngo ugende ugatware uko wumva n'ugatwara nabizaka kwambura abagakeneye ni beshi Imana ikugire neze gukure mu byaho ugire ngo n'utuntu tworoshye nkwibutse ko nta binini iki gihugu gifite gitera abanyabyaha ngo babivemo nta binini waho umusambanye ngo areke gusambana nta binini waho umuntu wiba ngo areke kwiba nta binini waho umwicanye ngo nareke kwica ibyo ni ibintu byakozwe n'imbaraga z'Imana itanga gakiza abantu barabireka nubona Imana iguhaye gakiza katagurwa kadahaha Ujye ukubaho kagundire ibyo gufata agakiza k'Imana ukirwa ukanyanyagiza mu kabari hagakiza k'Imana ukakanyanyagiza mu bapfumu hagakiza k'Imana ukakanyanyagiza mu bicanye Imana izakakwambura kandi nikakwambura nta kuzongera kubona ibyo kuvuga ngo nzi ngo nzagwa nongere nihane uzagwa wongere wihane n'utuntu kudusiporo urimo gukora yaba ufite imbaraga zo kwihana cyangwa kwihanisha wahera mu muryango wawe Hagakiza ntago ari icyayi usukira umuntu ngwenda dusangire hagakiza si brushette ugurira umuntu ngwenda twirira ubuzima hagakiza ntago ari akantu ufata nguho umuntu ni impano ikomeye ni kado ikomeye iruti feza n'izahabu duhabwa n'Imana niyo mpamvu nubona ukijijwe uri umusore ntukarebe inkumi ngo ubone ko iruta agakiza ntago inkumi iruta agakiza ntago amagura iruta agakiza ntago amabuna iruta agakiza Tubona Imana iguhaye agakiza nk'umukobwa nta boga hari y'umusore yaruta agakiza nta gatuza karuta agakiza nta kofi yaruta agakiza nta mufungo waruta agakiza nubona Imana iguhaye agakiza uri umugore nta modoka nziza umugabo yagutwaramo iruta agakiza nta mugabo w'umutunzi uruta agakiza ntawe ariko ugafata ukabona umuntu afasha agakiza akaguranya bitanu umuntu agafata agakiza akagurana ifi umuntu agafata agakiza akagurana hoteli nziza umuntu agafata agakiza akagurana korera indege umuntu agafata agakiza akakagurana ngo igishoro ibyo bintu ni umwanda ni iki wampa wowe cyaruta agakiza nahawe Hagakiza ni umusego nisegura ngasinzira mfite stress hagakiza ni shuka ni yorosa hagakiza ni fiyeri rinzonga hagakiza ni umwambaro nambara nkumva ndaberewe haleluya naba ndi kugenda nkumva sawa nta kindi kintu ndabona kimbera muri ubu buzima reka nkubwire Imana yampaye imyenda y'amoko yose cyareke yo ntakeneye kuko ubu ntago navuga ngo hano umwenda ashaka ngo nanirwe kuwambara kuko iyo mfukamye ngamagara Imana byose birizana Nta mwenda ndambara ngo mberwe kuruta umwambaro w'agakiza. Nta biryo ndarya ngo numve biryoshye kurusha agakiza. Nta shuti ndabona mu isi yambera nziza kurusha Yesu. Hari ndi ku ijambo ryitwa kurinda yindi kubahugura ngo nimubirinde. Ariko mureke mbabwire muzi ko turinde ibintu bidafite umumaro ariko iby'umumaro ntitumenye kubirinda. Ko tuzi kurinda uruhu rwacu. Ukarinda uruhu rwawe hi buri munsi ukabyuka mu gitondo uri kwireba akagaheri agaheri kamwe ku mubiri ukajya guhiga amavuta ugahiga abaganga ukabahiga hejuru y'iki cyondo kizajya rusororo cyangwa inyamirambo kikagenda ntikizongere kugaruka ukundi ariko agakiza kukarinda bikakunanira kurinda gakiza hari ibintu turinda uzu ukuntu uyu mubiri tuwurinda tuwurindisha abajepe tukawurindisha abakomando tukawurindisha abadaso tukawurindisha garisenke tukawurindisha top senke tukarya tukanywa ngaho byose ngo ari ukurinda umubiri bakakubwira ibintu nko ngo uri kurinda umubiri bikakororera ariko ukabigotomera bakakutegeka ngo ntuzongere kurya amavuta ngo ubwo uri kurinda umubiri bakagutegeka ngo ujye unywa amazi uzi guhohomera ibizi kandi hari agashyushyu kakareka ngo uwo ni umubiri uyu mubiri turawurinda kuki tuzi kurinda ibitagira umumaro ariko iby'agaciro ntitubashe kubirinda
mu gitondo nzajya ngiki niko muganga yanyandikiye saa yine mbigenze gutya umuntu agashaka dogiteri umuhenze ku giti cye kugira ngo nurwara gripe abarahari kugira ngo nufatwa n'akantu kugira ngo udapfa vuba tukarinda iki kibiri tukarinda ibitagira umumaro tukarinda ibizapfa tukarinda ibitazatuma turama tukarinda ibintu bitanaturinda ariko kurinda gakiza bikatunanira ahubwo tukarinda ibintu bidafite umumaro kuri twebwe tugiye gusenga ngo murinde ibintu Imana yabahaye byaba mu mubiri cyangwa mu mwuka mubirinde kuruta uko murinda imboni z'ijisho nutarinda iby'Imana yaguhaye izakunyaga izabanyaga ubugingo ibanyaga ubuzima mupfa igihe kitagera muzarimbuke mwari kujya mu ijuru muzaba abakene n'abatindi musabirize kandi mwari kuba ababosi muzikorera ingo ku mutwe murinde mupfa babahambe kandi mwari mwarubakiwe n'Uwiteka ubundi hari ibintu Imana ifatika kwihera ubundi ibintu wihaye byo ntokirwa narozinga ibintu wihaye ujya wihangana ariko ikintu cyavuye mu biganza by'Imana nuba niguhaye igishoro ujye urinda kuyimenyera nubwo ikintu cyose Imana iguhaye ujye ukirinda kuko ibyo twihaye n'ibyo dufata twebwe n'ubundi nibitwica nibiturangiza ariko ikintu Imana yaguhaye ujye ukirinda Mana nziza turagushimye cyane tugushimiye impuguro nziza ukomeje kutugezaho turagushimye tuguhaye icyubahiro utugejejeho message nziza utubwira ngo nitwirinde ubwiye abantu bawe ngo nibarinde ibyo wabahaye barinde ibyo wababikije ubarinde ubugingo barinde impano wabahaye barinde barinde Mana kuko batararinze bageze mu kaga batararinze bageze mu makuba ndasenze mu izina rya Yesu kugira ngo bafashe kandi bagire neza mu izina rya Yesu amen Imana nibaho umugisha.